Usohokera mu nzu wa mugore, ndavuze ngo sohoka. Urasohora ujyana he wa mugabo? Ako se, ako umva, ndavuze ngo sohoka. Ngereka. Usohora nk'imbwa. Sohoka. Usohora nk'imbwa utari. Ndavuze ngo nkubone waso, nkubone watumutse, mbone urenga Urantumbura ngaha. ujyana he ariko wa mugabo? Ariko wibuke ko nasezeranye, mfite ijambo, mfite ijambo. Uramaze. Narasezeranye. Warasezeranye wowe? Mbeshya ifungo. Njye warasezeranye wowe? Wewe wasezeranye nande wowe? Warasezeranye? Okay. Ikintu cyiza. Shaka kunkuriraho urugi wowe wambe sire. Y'amafuti. Shaka kunkuriraho urugi wambe sire. Mbese ni wowe. Ushaka kujya uhangana nanjye mu rugo nubatse. Waraje usanga inzira isakaye, usanga hariho inzugi nziza zishagirana. Hanyuma twasezeranye iki? Warahiriye iki? Ivangamutungo, njye ntabyo nazanye se. Ivangamutungo. Njye ntabyo nazanye. Ibyo kugenda uvanga na siko cyangwa uvange na nyoko. Ibyo ntuzongere kubimbwira. Ivangamutungo rya. Ntabwo waba ungana gutyo, ngiye buri gihe mara buri gihe mvunika njyenyine, ngo nurangiza ujye unshyuhaguzaho nzamukana ifiriti urarya, urumva amakaroni ukarya, sinzi ubuto bugezweho ngo ibihwagari byose nkatunda nkakuzanira. Niyo mpamvu umaze kungana gutyo, wangiza ugashaka Ariko uyu ni umugabo ra? Ubu uyu ni umugabo? Nyumvira wallahi da. Umugabo ucyurira umugore ibyo yariye. Ntubabiriye. Si inshingano zawe se? Ikibi nuko nagucyurira ibyo Inshingano utariye. z'umugabo ni iki? Ikibi nuko nagucyurira ibyo utariye. Inshingano z'umugabo ni iki? Se kuguhahira birimo? Noneho mu byo twasezeranye biriya birimo? Twasezeranye kubana akaramata, ariko ibyo kuguhahira ntabwo birimo. None ukuri ko twasezeranye kubana akaramata, ukaba uri munsi wawe. Ni so kugenda. Byahise. Kandi twarasezeranye Ariko akarama. Njye ushaka Ariko kunzamukana. njye nta mutima ndwara, twumvikana. Nta mutima njye Ndetse ndwara. nawe urwara. Ariko Ngo nanakwira. ngushotagure, njye nkurira, njye nza nkushinga amavi. Yarega ntabwo wantera umutima. Naguturikamo Umva inda. twumvikane. Nagukubita inda nkayimena. Twumvikane. Wumvikana iki nanjye? Urumva wa mugabo we? Iki? Genda nakwiyamye. Nanjye ndakwiyamye. Ndambiwe. Nanjye ndakwiyamye. Ndarambiwe. Wamaze. Ndarambiwe, ndarambiwe. Wumvise ko ndambiwe? Wamaze, nanjye ndarambiwe noneho. Ndambiwe abagabo, ndambiwe ibikundu ubamo by'utugabo twiga tukugira inama mbi. Zirambiwe muri uru rugo, nta n'abo nshaka kubona mu rugo rwanjye. Okay, Hanyuma ubwo kwirirwa bwa murasohoye, murasohoye, uzasohore se. Okay. Muraho Fredia. Uraho urata. Umeze ute? Siperanse. Amakuru. Ni meza. Yewe, uraho neza? Uraho. Yewe, Umeze ute Siperanse? Ni sawa. Amakuru mwari. Hagarara hano umbwire neza ese ko wabyibushye cyane Siperi? Narabyibushye. Icyo cyakinzanye. Ese ejo bundi dusohoka, nujya kuvuga ko dufite agatsinda, ntabwo wakazana. Yego sha, yego rata, ni iki ngukundira? Ko mugore wa. Umva rata, ako gatsinda harya batanga amafaranga angana gute? 10,000 ku munsi. 10,000 ku munsi? Everediya nanzajya nyatanga. Cyane. Ahubwo urakoze kuza kubimbwira. Ni ukuri. Rizatangira ryari? Uyu munsi njya kukajyamo ahubwo mu kanya saa 9. Uyu munsi turatangira? Yewe, noneho dore ukuntu ngiye kubigenza. Ndaza kuyakoherereza kuri telefone untangire, ndacyari kumwe n'umugabo wanjye hano. Urafata imyanya ingahe? Ajya ni ibiri, ubwo nzajya ntanga 20 ku munsi. Nta kibazo. Nanjye ndi 3 ndanyamyanga 30. Ego rata. Ni ukuri. Erega jye mbana n'abantu basobanutse, reke ntabwo njya mbana n'imbwa n'abantu batagira umumaro njya mbona ahangaha. Fredia. Igihe. Kabe ngiye mwana. Yego rata. Tubonane mugore wa. Ndahita nyakoherereza. Yego. Sawa. Si saa 10 bitangira? Saa 10. Wongera se usakuza waki, umva nzakwica ubundi washinze washikoye, sinshaka abagabo. Ntabwo nshaka abagabo b'imbwa nk'uriya. Ubona ni umugore muzima yakugira inama nzima ukakugeza ku iterambere. Aho ziriya mbwa zawe z'abagabo zikumariye iki? Mbwira iterambere rikugezaho, banza ubimbwire se ubone gushinyika. Agacage nashatse neza. Urashinyika se? Urirukana abagabo iwanjye aho ukazana ingore zidafite na cumi na Ariko ni kabiri. umugore usobanutse. Harya Ni umugore usobanutse. Harya ngo ugiye mu itsinda. Waguteza imbere. Ugiye mu itsinda nyagutsindagirwa mu mwobo, urareba ugasanga twe nta tugoroba tw'abagabo nanjye najyamo. Abatendagirwa mu. Bagabo se icyo nuko wa mugore w'amabuno umeze, si ibyo muganira, hari ibindi. Mwiriwe. Hari uwundi mumaro dodo zagegera zawe zawe. Gacaca inshuti zanjye. Uyu ni inshuti yanjye kuva kera, ukajya umureba gutya. Madamu undeba reba nk'intare. Oya, ni akaba agaciro. Naribuze ngo reka nze nkusure, ariko se Yego. nta n'agatebe k'abashyitsi. Oya, yicara ku kabara matazana agatebe, ariko Aya, reka nice, ntaho ngora, reka mbe nicaye aha ngaha. Yega yewe. Zana agatebe. Ariko dore umugoroba nari nicaye mu rugo numva irungu riranyishe. Yego sha. Ntabwo ati reka nsure Gacagi Aravuga ati- tube dusesengura iby'uriya mugoroba. Niko ye, muragura akabari kose gakizihirwa, ushaka ngo nafate, ushaka ngo nafate. Mba twanyweye turanywa, abantu barimo barambaza ati uzagaruka ryari? Nari ntangaye. Umva, urasengera kabisa. Nuko se. Burya rero reka Dore urwagwa ngo ruratembera. Reka nkubwize ukuri rero, buriya mu muco w'Abanyarwanda tuberaho gushima, Umva. tukongera tukanashima. Rero iyo mbonye undi muntu nkawe uza akanshimira, akajya avuga ati Ni wowe ugashimira nyine, ukongera ugashimira. Ni wowe mugabo kuri uyu mudugudu. Yego sha. Ariko uzi kugendana n'umuntu, urumva icyaka kikakwica, inzara ikakwica, akabona n'ikintu yagufasha. Reka reka, abo nta mugabo urimo. Umva, niwe mugabo muri uyu mudugudu, njye nzajya nkwirahira. Niyo wakwiyamamariza uyu mudugudu, naguha amajwi abiri, ndi umuntu. Ndatowe da, ndatowe. Oya, ni kibaranzara kabisa. Ndatowe, birarangiye, ndatowe. Okay, ubwo noneho kiri aho, reka ntangire nivuge imigabo n'imigambi, njye ngenda nzamuke nongere. Nzajya muhana amashyi. Bavuga ati muduguzi, no byibura abantu bagiye banambona bavuga ati cyokora muduguzi no kwiruka. Aya, kiyamamaza nazenguruka umudugudu wose nyine mvuga ngo ni wowe, ni wowe Gacagi oye. Gacagi oye. Gacagi hejuru cyane. Mwigambye nabumvise. Ariko Muri se- kunyumva? Nyine madame. Ubundi abagabo bongorerana mureba abagabo nyabake. Umva ye, umva. Ndavuze ngo Oya, ngo- harya ngo ni kimaranzara w'imidugudu, None ni kimaranyota. Ndeba se ko ndeba ibiki. Nta rindi terambere, Ibigiremo amahane. nta kindi atekereza, Yego. ni Oya, inzoga, nta mugabo ni indaya, ibitagira umumaro gusa. Umva se, oya, nta mugabo Uwo utajya guhora mu n'izi kabari. ngegera. Umugabo utajya mu kabari aba ari inganzwa. Mvira mu rugo. Ushagira umugabo w'inganzwa. Mvira mu rugo, genda. Yewe. Genda, mvira mu Okay, nacyo mvira mu rugo, genda. Ongera usutse kuza amahera mpita nkwica noneho. Sinzi ngo ushaka kunkubita umugore we, Ikigoryi njya nkwice. cy'umugabo, ubundi umaze iki? Umaze iki mu by'ukuri? Uri muzima cyangwa umutwe wawe Umaze iki? Bagukandagiye mu mutwe wawe. Ndakubaza, umaze iki? Oya. Umaze iki? Chérie, Umaze iki? umva nkubwire. Wirirwa usangerera rubanda. Umva nkubwire. Nta rindi terambere. Mwiriwe, mwiriwe, mwiriwe. Kwa Gaca, yego Gaca. Mwiriwe. Ko muri iyi minsi nakubuze. Komera, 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 umuvandimwe. Nawe kuri kw'Imana. Turasuhuzanya cyane. Meruka, meruka, meruka cyagiye. Suzana madamu. Mwiriwe. Meruka cyagiye, Gaca. None se mwana, umaze iminsi warabuze. Ndahari da, chérie. Ubwo muri uko muri cya kirori cya wa mukobwa. Have se, have, have. Ese ibyo ni ibiki kandi? Ukuntu tukwemera mu mudugudu uri umubosi se wa eh? Bijya bibaho se? Ndagura da. Eh? Ngenda- Oya, nguheruka cya gihe muri ya anniversaire ya wa mukobwa. Mbega cake y'100,000. Oya. Oya. Ni wowe yishyura. Ah, oya. Yaraguze cake zirameneka. Ubwo se Gaca, nkubwire, wangurije nk'500,000 ko nabonye warekura 100 kuri cake, ibihumbi magana angahe ko inguriza mwana, nguriza nzaba mwishyura muri iyi minsi, dore ndagize. Uyu mugabo amaze icyumweru yarapfuye. Jewe se? Naje no mu kiriyo cyawe, ku bw'amahirwe make mbura nano nicara, ariko ndavuga nti Kagira inkuru Yesu. Ese bari bambitse se ndi muzima se? Ndi muzima? Ese ahubwo mva mubwire. Hari akadeal nyine nari mfite gakeneye amafaranga. Wangurije 20,000. Noneho uri kuvugana n'umuzima. Nanjye ubwo biri bincange. Oya. None se uri sérieux se? Eko, Ari kanguka. Nyine mu rugo rwa Zeradiyara ntabwo hagendamo abazimu. Niba uri umuzimu, Ese Toka. mbaye umuzimu se? Toka. Gaca. Kagira inkuru. Gaca. Ubwo nyine ndaza kuza Uraza ko pani wumva ubwo wabyemeye, sawa, ubwo wabyemeye ndayabonye. Bye. Turaza kuza kuvuga. Bye, reka nigende, ndabona naze. Aze nkuhorana imihini. Oya. Eh? Oya, ako se Hafi, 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 hafi. Ubwo nashatse. Wajya utuza. Uri umugabo, uri imbwa, uri ingegera, uri mayibobo, uri igiki? Nagufata nkakunyundagura, ntuzashake kumenyana n'ikindi gihe wamahero. Ndi igiki? Wangegera we y'umugabo. Najya nta mugabo w'ingegera, uri imbobo, mayibobo. Ushaka Wajya kujya wari uri umveyo. kunsohora, wari uri kunsohora, Narakoze. wari uri kunsohora. Oya. Ntabwo njye nagusohora nk'imbwa. Ntabwo nagukose. Mwiriwe neza, Verede. Wiriwe rata. Mwiriwe. Komera. Uraho, mushuti wa. Uraho. Ego. Amakuru. Suhuza n'umugabo wawe. Uraho, Gaca. Uraho. Muhobe. Aha kwisi waretse nkaguhobera. Agatsinda gafite ubutoki wagira ngo ni akayede, wagira ngo karwaye imyate mu Amaye ntoki. nka Rwabugi. Karansuza nkumva harimo n'amakuru. Uraho, mushuti wa. Saho nizo Ariko zimeze uhora nk'iz'abayede. umushi, uhorana imishiya. Niko, Verede. Haramushiha. Mubaze. Iriya fagitire ni wowe wayishyuye buriya? Ariko uri umukire. Nziranye Reka njye n'abakire. Verediana ndakora. Verediana ufite amafaranga. Ndakora, mba nakoze. Ni ukuri kw'Imana kagira inka. Ni ukuri kw'Imana uri umukire. Kagira inka n'abana, njye mwongereyeho Gacanga n'abana. rwose byaramuyobeye. Ni imbobo iyi ngiyi. Byaranamuyobeye rwose Gacanga. Verediana ni umukire. Inaha hose baramuzi muri karitsiye. Ubu uri aho ugenda none hasigaye yambara ikabutura. Na bodaboda. Ariko Gacanga rwose nawe uraseka. Umuntu ufite umugore w'umukire. Yego. Ako iyo nguyu yaransebye. Ahubwo twaranyweye, turarya, turijita. Umva nkubwire rata, umva nkubwire. Yego, Chérie. Mushuti wa. Muri ba bantu twasangiye, Yego. niboneyemo icyana cy'umugabo. Kagira inka. Kagira inkuru. Ubuse Iyi Gacanga mbobo n'ubundi ngiye kuyita. Mukatire. Nta kimaze kuko nta terambere ryayo. Naryo nta nicyo yakugezaho rwose. Uyu se yangeza kuki? Gacana. Dore uko areba. Baraje bamutwara ureba. Wabonye wa mugabo umwe wari uparitse imodoka hanze, umwe w'igikara muremure? Yego, ndamubona rwose, mwiza cyane, muremure. Uriya yarampofotse. None uri kwa Gacanga ukora iki? Mutwaze ivarisi? Oya. Yego. Twarapanze, hari igihe kizagera nceho nsiga iyi mbobo. Yewe rwose. Iyi mbobo Gacanga. Yewe, iyi nta mushuti kintu wa, yamarira. Ibihe byiza. Ngaho Kaba genda, ngiye. ngaho genda wese. Cya kibina ntabwo ukijyamo. Ikibina mu kanya ndayohereza kuri telefone. Na mu kanya. Naho mu kanya nanjye ngiye Yewe, ugire kuyohereza. amahoro. Narende kuvugana. Gacana uko. Aya nuko tumuka nk'ivumbi amahero. Ana kuntu gasa na Utantukira inshuti n'agatwe we. kabi wagira ngo ni voka bakandagiye. Utantukira inshuti, utantukira inshuti. Ye Veredi akagira inka, ahubwo akagira imbeba wamahero. Kagira inka. Kagira ubuse nawe Ariko watunga ubanza inka. Utazi intera ngezemo nge Verediana, uzi ko utazi intera ngezemo we? Ntabwo nkiri level yawe. Intera agaterwa amabuye, agaterwa amabyita arafagese. Intera nge wayinzana izo ntera. Tugabo tw'inzobe n'ubundi tuba ari ingegera. Okay, ubwo wanshatse ubona ndagakara nyine, ubwo naritukuje. Sawa. Ubwo nyine Fata uzi ibi bintu uko ntazi ibyawe. Eh? Ako ninjye uba ushaka kumenyera gutyo, njye nzagufata mpita nkwica njye. Ariko uwo ninde uba ukoraho? Ninde ukoraho? Ninde ukoraho? Utangiye kuzana amani. Uyu ninde uba uri gukora? Ubure kuzajya umfukama iruhande, wowe upfukamire byibura ibyo nshigaje nkajya Ko nagushatse iya baba we. Mwiriwe. Mwiriwe. Yes. Komera cyane, Gaca. Gacage. Mbonye umuntu muzima ahari. Boss, boss. Noneho wagera muri uru rugo ndabona asa neza, ntabwo ari nka za mbobo ujya ugendana nazo. Mumeze mutese? Sawa. C'est très bon. Burya na nsigaye mvuga n'agafaranga. Rero nari nje kureba wowe, Gacage. Yego, kazi kari kazi. Gahunda twahanye bimeze bite? Ariko rata karibu, banza uze mu nzu, ni karibu. Oya, ngiye kubera ko ndi kwihuta cyane. Mfite business nashakaga kuganiraho n'Agacage. Yo. Ntabwo nakwicara guhari. Ubu ndi kwiruka cyane. Ugendana n'aba. Ikintu ngukunda rero buriya. Ay, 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 ay. Turiyunze noneho. Oya. Tugendana n'aba mani byangegera ujya uzana aha ngaha. Nyine. No. Oya. Sinzishaka. Noneho Yes. ndi kwihuta rero, Gacage. Yeah. None bimeze bite ibya ya projet twumvikanye? Muri gupanga iyihe projet? Gupanga projet, mugabo wa? Ya projet na madamu se ngo turebe ko. Oya. Yes. Ya projet. Tuyipange. Ya projet yo gutera inkunga b'abana b'ababyinnyi. Si uzi ko watwemereye ko uzashyiramo 15 miliyoni? Ah, oya, narikiniraga. Ni kwa kundi ubona umwana abyina. Ubwo nicyo kikugenza hano? Oya, reka mbwire madamu. Ngo Reka kwa nkubwire. Gacagi ngo azatanga miliyoni Oya, cumi reka n'eshanu nkubwize ukuri. Yarazanditse nukuri, arazidusinyira. Turebe aho yazanditse. Aratubwira ati: "Dore, urumva document, dore ngiyi document warasinye. None kuki utari kubahiriza ibintu Miliyoni wasinye?" 10 ariko uragurisha ahangaha Utari aho kubahiriza zavamo miliyoni zingahe wadusinye? Miliyoni 15 Wasinye, hazavamo. Uzatanga bimeze bite? Imbaho Uri nk'iyi gutuma ngiyi akazi miliyoni gapfa. 15 izazikura. Harya buriya ni nk'ideni neza neza, ku buryo ntanayatanze bamfunga. Gaca, urimo urambabaza. Oya, manager. Urimo urambabaza. Tugege. Sasa rero mba nkubwire. 15. Waye ibintu watwemereye uzabyoroganiza mu minsi ingahe? Oya, nk'imyaka 3 nisuganye. Imyaka 3 se uzaba uzikuye? Nyine ata mama, mabuja wanjye, njye Gacage yaragiye aradusinyisha neza, aratwemeza, aratubwira ati: "Njye mfite ngo amafaranga miliyoni ngo zigera mu 100." Atwemerera 15. Amafaranga hava wowe ntuba uhareba, dore aragucitse. Garuka nkubwire, mva nkubwire rero, izo miliyoni 15 watwemereye nywaye iminsi 2. Iminsi 2 se araba azikuye? Ushaka ukuntu iyo minsi 2 nishira utarazizana, sibyo, ufite ibibazo. N'iki Reka kibanda nkubwire. ho ni cye Reka njye cyitwa ngo ni iki? Manager. Ntabwo ayo mafaranga yava mu manager. Ni ukuri ujye unamwigisha Genda. cyangwa bari no guteka imitwe. Ni uyu munyamitwe uyu nguyu ni Umubwire ingegera. ibyo bintu abicikeho. Ntuzongere no kugendana n'ingegera. Mana, ntabwo wanguriza. Uranasana neza. Oya, Rata, reka nguhe nimero yanjye, jyewe uzajya umvugisha. Nta kibazo. Mana, umva, uzangurize nk'umunani. Ubwo unkuyemo ingoto wakibura buryo wamaheru we, ugahenga mu munwa we ubwo. Yewe we! Ninde utuka gutyo? Ninde utuka gutyo? Ninde utuka gutyo? Reka twumvikane, reka twumvikane, reka twumvikane. Ninde utuka gutyo? Reka twumvikane. Subiramo. Reka Ninde utuka twumvikane. gutyo? Reka twumvikane, ye baba we, reka twumvikane. Njyewe ndi iki? Uri umugore kandi mwiza koko w'amabengeza, unanateye Ujye neza. uvuga utyo, ntukavuge ngo ujye ngo ndi ikiburaburyo. Najya ngo ndekure wa Kibura masewe. buryo ni Najya wowe. ngo ndekure ngubu, none nanjye nahita nkwica akabura ku mugasi, njye mpite ngukuramo nyababyeyi, ubone ko nani. Uyu mugabo ni imbwa. Wa mugabo, Wakongera ukawunkiramo se? ubundi jya Wakongera urazi, ukawunkiramo? urazi. Wakongera ukawunkiramo se? Reba yashinze ye, ari kwizengurutsa ye. Reka nkubwire, reka nabyemeye yo, ye baba we. Nkwice jyewe. Noneho oya, nagarutse, oya, twumvikane yo. Nkwice. Reka twumvikane, ayiwe, uretse awe. Oh, ntago nongera. Miliyoni 15 uzazikura he? Eh? Uzazikura he? Ndekura nkubwana, nzazikura. Miliyoni 15 uzazikura? Ukuntu ziriya miliyoni zizaboneka, nzakwicisha, ariko ari amafaranga aboneke. Azanyicisha. Hari uko hari Mbega ngo ndaherekeza abandi ngo ndashaka. Hari ibintu byaje bya human trafficking, unyine ushobora kujyana hanze, ukagenda nyine ukajya ukora ububoyi, ugakoropa, ukoza imbwa, ukoza Wagiye inka. se wowe ukabikora? Noneho- Wambaye ibobo kandi nawe bibereye. Bakanyishyura nyine, receiving always money, receiving always money. Kari wowe bibereye. Tujye mu nzu ahubwo, tugende tujye kuganira kuri ibyo. Jya imbere, shogoshera ujya imbere. Okay, ntaho. Ubundi njyewe nawe duhangane. Turagiye njyana hese nawe wangegera akazi ko nagira ngo unkure muri uyu rwa kajigari wantaye. Umugore araniga, afite imbaraga wagira ngo ni uwo mu Ruhengeri. Noneho afite ukuntu yankandaga nkumva ni nko gukanda imineke. Yambimenye simba nagushatse.